fata karine akazampi giheko kandi ku buryo nzaja kugikoresha shitse mu rugo giheko cyambere ku rugero arico mvuga nico gukinga ngo ntazosura gukubitirwa n'inkubo nibindi nibindi byose ibyo nisegura ibyo nisiga mu mavuta byo kwambara icubahiro n'igitinyiro n'igikundiro ibyo nshira mu marembo aho baturuka kuza ku ndoga ibyo nshira mu nzuzi tuvomamwo kugira ngo ntibakaziroge ngo baroga bavomyi ibyo byose ndandika muri karine ndabigura ngo mare ndabizamukana mu rugo mbikoresha uko Kunziba radio na televizio BMC turabakiriye turabaramukije aho muherereye mwese mudukurikira uyu mwanya turagira ngo tuje mu kiganiro cacu nkuko mumaze kumenyera tubageza ibiganiro bitandukanye uyu munsi tubafitiye ikiganiro kijanye n'iyobokamana n'ubuhamya bw'umuntu wahoze akorera satani mu nzira zitandukanye ariko nyuma aza kugirwa ubuntu n'Imana arakizwa tukaba tumusanze ahantu ari mu ivuga butumwa twifuza kubasangiza ubuhamya bwe n'ubuhamya butangaje yakoze ibyaha bitandukanye birimo n'uburozi ariko aza gukizwa yakira umwami n'umukiza wiwe uwo niwe tugiye kuganira kuri microphone muri kumwe n'Ange Gapango Bonfise reka muhe umwanya abibwira n'abasuhuze hanyuma tuje mu kiganiro cacu Kumazina nitwa Muhoza Nyamandigiri Joseph. Uyu rero niwe mutumirwa wacu tugiye kuganira. Reka ngusabe utarakora subscribe kuri BMC Radio TV basha gukanda aho hantu hatukura kugira ngo amashusho yacu ubutaha azagucike n'ibiganiro byiza nk'ibi. Reka rero muzehe atangire aduha ubuhamya bwe uko yakoreye Satani, uko yakoze ibyaha mu buryo butandukanye ico kirabare gice ca mbere nanone nitugana ku musozo araza kutubwira uko yakiriye agakiza ndagira ngo rero utangire ubwira abagukurikira uwo wari we mbere yuko ukizwa ukaba umwe mu muryango w'abana b'Imana nkuko uvuye kubivuga ubuzima bwawe bwose wabayemo uri mu byaha impamvu wabigiyemo uko byatangiye ubitubwire kugira ngo abagukurikira bashe kubyumva kandi bibashe kubabera isomo ndetse bamwe babashe kuba abana bikora mu isomo bakakira gakiza nkuko nawe byakugende twebwe twahoze dukorera Satani ibihe birebire ariko rero igihe kigeze Imana itugirira neza ariko rero turabanza tubabwire uko twakoreraga Satani niwe wari umwami wacu niwe wari umushumba wacu niwe wari umupastori wacu niwe twakoreraga amanywa n'ijoro ariko rero twamukoreye byinshi ibyaha byinshi tudashobora kurondora ariko turavuga bimwe ibyaha bitatu ariko twakoze byinshi cyaha cya mbere ni icyaha cy'ubusambanyi ubusambanyi twarasambanye ubusambanyi burimo kubiri harimo ubusambanyi busanzwe ariko hakaba n'uburaya twebwe twari indaya twarabasambanyi buzuye kandi twabuvuzemo ubutumwa
ubutumwa rero twakoze muri ubwo busambanyi twahaye abakene amafaranga turabambika tubahana amafaranga yo kugira ngo biyandikishe muri ubwo busambanyi twarasambanye turasubira tuvuga mu ubwo butumwa ubundi rero abantu bose ab'igitsina gabo n'igitsina gore twabahaye ubwo butumwa abagore se cyangwa abakobwa twabahaye amafaranga kugira ngo birimbishe imibiri yabo bagura amahuzu masha agezweho barimbisha umubiri wabo twabaguriye amasabune ahumura neza amavuta ahumura neza kugira ngo bisige kugira ngo bahabwe gukora ubusambanyi basa neza twabahaye amafaranga abagore n'abakobwa kugira ngo barimbishe ibyumba byabo biboneke bitunganye abagabo n'abahungu kugira ngo babirarikire nibabigeramo babituremo twabahaye amafaranga yo kugura ibisaswa byiza no na za parfe kugira ngo bagure amaparfe bapombe mu byumba byabo kugira ngo ubusambanyi bwabo bubaheshe umusaruro twaburoshemo benshi ubwo nibwo butumwa twabuvuzemo ubutumwa ubusambanyi kandi natwe twarabasambanye icyaha cya kabiri n'icyaha cy'ubusinzi icyaha cy'ubusinzi nacyo twarasinze kandi tuvuga n'ubwo butumwa mu businzi uko twabuvuze nuko nabwo twahaya twatanze amafaranga yo gusinda tugura amahuzu yo kugira ngo baza baseruka mu bandi basinzi mu mabare no mu mabwate basa neza ubusinzi bwa kabiri ni ubusinzi abantu benshi badasobanukiwe ni ubusinzi bwo kurakara bwo kuvuga nabi bwo gutukana bwo kugira nabi ubwo businzi rero nabukoreraga umuryango wanje nkawutoteza nkawima ibyo ukeneye ku rugero nk'amahuzu sinkwambi kukambara ubusa mfite uburyo bwo kubagurira imyenda myinshi ubundi rero kagirira umudamu wanje nabi kantekera ibiryo nkabimena kamvomera amazi nkayamena kuko iwacu tuja kuvoma mu myonga kure nkayamena nkamugirira nabi nanazinduka nagira iminsi natasimbaramutse n'abana karara mwicaje mpawe mugirira nabi muzungurutsa ku busabusa ibihe birebire cyane imyaka 40 mpawe mutesa gutyo n'umuryango wose
nkugirira nabi uburyo bishoboka sinkukorere ibyangombwa byose bigenwe gukorera umubyeyi gukorera umuryango wiwe ngo businzi nibwo businzi bukomeye mugomba kumenya icyaha cya gatatu utaraje ku cyaha cya gatatu ndagira ngo nkubaze uvuze ko umuryango wawe wawimye uburenganzira bwawo kanga kubambika ariko wafataga amafaranga ukayashora mu bantu uvuga ubutumwa mu busambanyi ndetse no mu businzi ugurira abantu inzoga ayo mafaranga yabagara yawe cyangwa ufite abandi mufatikanje babigufasha oya yarayanje ku giti cyanje bwari ubutunzi bwanje nari ntunzi nganishe inyungu wabikuragamo wewe yari iyihe kugira ngo ube washoramo amafaranga ngana gutyo yego burya satani uko akora abakuboshe ni ubu gufatiye ku ijosi ni uko ukutuyemo ni ubu gukoresha ibyo byose wewe ntabwo wikoresha ubukoreshwa na satani burya umuntu w'umupagani satani aba yarishe ibinyita byose bitekereza imana kandi burya ibinyita bitekereza imana nibyo bikora neza ariko rero ibikorera satani ubuzima bukorera satani se cyangwa ingingo zikorera satani satani nta kindi akora agira nabi urakoze cyane sokuru reka tuje mu gice cya gatatu nako icyaha cya gatatu wakoze aricyo cy'uburozi abenshi ngira ngo bafite amatsiko yo gutegera cyane reka ngusabe urimo kudukurikira ni kuri radio na televiziyo BMC ariko niba utarakora subscribe kora subscribe utange comment liking kugira ngo dukomeze dusangire ibyiza tubategurira ushobora gukomeza rero cya gatatu nakoze rero n'icyaha cyo kugura uburozi uburozi rero uko natekereje kubugura cyangwa se kubucisha nagize ibibazo bisanzwe umuntu wese agira ku isi kandi ibyo bibazo bikoreshwa na satani nibibazo byo kurwaza byo gusanguza inka byo gukubitirwa n'inkuba inkuba ikaza inka zanje zibyagiye hamwe n'izindi igakubita izanje igasiga iz'abandi zibyagiye hamwe ndarwara ubwanje rero njewe nta wundi mwami nirukiraga nakoreraga ni satani ndatekereza rero mbona ko ari abarozi babinkorera banteza ibyo bibazo njewe sinari nzi ko hari ikindi niko rero kwirukira satani mbaza abapagani mbaza abarozi mbaza abisunze abarozi wabamenye ute abo barozi n'ababisunze abarozi burya ni muri izo ndwara n'ibyo byose niho natangiye kubajamo abarozi ntabwo bihishe abarozi barazwi kandi bafite naho bakorera ahantu muri ville ntabwo bihisha banagurisha n'ibiheko ku masoko rero
najaga kwivuriza ahantu hitwa Burundi cyangwa se Uvira cyangwa Bukavu aho niho natangiriye haba hari ahantu abira banje bature muri utwo turere nabo babapagane nibo bandangiye rero aho bakorera turatangira rero ndabigenderamo iminsi bigeza aho rero maze kuremba n'ibyo bibazo nibwo nibwiraga kuja kucisha se cyangwa kugura uburozi mbaza rero abo birabanje abo bapagane twasangiraga inzoga dusangira n'ubusambanyi n'ibindi nk'ibyo bandangira rero aho ngomba kuja kugura ubwo burozi bandangira Bugande bandangira no muri Tanzania ariko njewe mpitamo muri Tanzania kuko ariho hari hagufi ndagenda rero ambwira ibintu ngomba kujana amafaranga ngomba kujanayo ndagenda ngurisha inka zanje zitanu ndagenda muri Tanzania nshitse baranyobora barashitsa muri Tanzania tumaze gushikaho tugenda hakorera mu nzu mu cyumba koreramo mutura ibibazo byose ngo mare kubimutura rero arambwira amabanga yose ambwira ikarite z'uburozi zose n'uburyo zikora n'icyo n'icyo bugura ambwira ikarite ya mbere karite ya mbere niyo gukingira ubundi burozi iyo twita mu kinyamurenge kwihariza ubwo rero bwo kwihariza nubwo gukinga ubundi burozi ngo ntibakuroge ikarite ya kabiri ni y'ubutunzi ariyo bita mu mvugo zindi maji n'ubuguheshwa ubutunzi cyangwa se ubunyaga abandi batari abarozi akabanyaga ubutunzi bwabo wadurugeraho ngaho kugira ngo tubyumve neza yego uburyo rero iwatunga bumuhesha ubutunzi ni ibiheko se cyangwa uburozi bamuheza akabukoresha kuko twabyita iwacu mu gikristu ni nko guhudumiye icyo giheko kikamuhesha rero ubutunzi arambwira ngo niki cyumba turimo ni ugufata icyo giheko rero ukaba ugitunze ukaza ugihamura cyangwa kugihudumiya iki cyumba cyose kikajamo amadolari ifaranga zose ukeneye wamara rero ukazitunga cyangwa se ukagura amamodoka ukagura amazu ubutunzi mugabo uko bukoreshwa kubunyaga abandi rero uburyo bwose bakagukuraho igiceri bakakigukaba bamara rero bakakijana hahandi bakagihudumiya kuburyo nubwo waba ufite umushahara w'umuperezida cyangwa se minisitiri umushahara wisumbuye uburyo bungana gute nukuzu ufata ariko ntugire icyo ukumarira babatoboye umufuko wawe babaguhaye inyatsi ibyo twita inyatsi ukabaho ufata amafaranga menshi ariko ntagire icyo akumarira
ubwo rero niko bakoresha kunyaga umutungo w'abandi. Abantu murimo mudukurikira murumva amabanga ya Satani ko yagiye ku mugaragaro. Hari abantu bagira inyatsi batabizi inzira zabo zaraciyemo, ariko aha dutangiye kubyumva. Hari abasaba ku mihanda, hari abo baza bakagukaba amafaranga wenda ukayamuha, ngira ngo ni muri izo nzira iyo yamuhaye niho bitangirira kugira ngo abe yayakoresha muri izo nzira. Rero abantu niba bibumva kugira ngo bamenye uko bazaza babyitwaraho. Yego, hari ubwo yisiga uburozi mu maso akabucanga n'amavuta, rero yakureba gusa n'amafaranga aririya mu mufuka wawe akava mu mufuka yawe akaja mu wiwe, yakuvugisha abafite izo mbaraga akuvugishije gusa amafaranga yose ari mu mufuka wawe n'amatelefone akayajana atayakunyaze atakoze mu mifuka. Barya bakora mu mifuka bafata bakabikwaka cyangwa se bakagukubita bakakuboha, barya ndabwo ari abarose n'aba bandi basanzwe, ariko iyo bakoresha bene ubwo buryo ukira sogokuru abo bantu byukuri ibyo bintu bikunze kuba mu mavire cyane iri iwacu wenda ntibyahabaga. Hari igihe unagura na telefone yashikika kubera nk'ikintu cikibuye kiraho kidakora, cyangwa ni muri izo nzira n'ubundi umuntu akaba yaza akagusaba amafaranga. Abo bantu twabamenya gute kugira ngo tubirinde nkawe wabiciyemo? Ni gute umuntu yakwirinda rero kugira ngo ntagahore n'ibyo bibazo? Uko wabirinda rero ni ukuba uri umwana w'Imana, uri umuryango w'Imana, uri itorero ry'Imana. Apana nirya ritavanze. Kuba warabatijwe mu mwuka, ubu ufite imbaraga, haba n'ubwo boza ari 10-20 babikoresha ariko ntibishoboke, kuko wambaye imbaraga ziruta izabo. Dukomeze rero, ngira ngo wari ukomeje urimo kutubwira amakarita y'uburozi yo yari ya gatatu. Wakomeze. Yego, ayo niyo makarite. Ikarite ya gatatu ni ikarite y'inzaratsi. Inzaratsi rero uko bazikoresha, bazikoresha kurwanya abakristo, bazikoresha kurwanya imiryango, abantu bose ari abapagani ari abakristo, icyo kindi nico barwanya. Ku rugero rero, kurya nagiriraga umuryango nabi se cyangwa umudamu wanje, rero akabasha kubucisha yamara kabumba, namara nkagira imico kwa kugira nabi kugashira, kandi ntemeye Imana kwa kugira nabi kugashira. Hari uburyo bagukuramo ubwenge ugasigara nta bwenge ugira, umuvuga butumwa bakamukuramo ubwenge yinjiye mu itorero, yagera hanze bakamusubiza, yahaguruka hariya ku gatuti akabura icyo avuga, cyangwa akikubita hasi agahwera, cyangwa se akamema, cyangwa se akabushana akanwa uko bashaka kumukoresha. Uko niko bukora rero uburyo babutanga. Babutanga mu mazi ya dushe, babutanga babushira mu nzira haca ku ntebe yicaraho. Uko niko babukoresha, cyangwa se aba yambaye imbaraga akamuramutsa kamuhobera
kamukoraho gusa akamuvugisha ubwo bukababura mufasha bukamukoresha bene uko maze kubivuga uko niko ubwo burozi bwitwa inzaratsi bukora umuntu w'umucamanza umuntu wagira ubwenge baza babumukuramo agatura akabigifu kandi yaragira ubwenge bafite izo mbaraga kandi izo mbaraga rero ni Imana izitanga tako usobanuza Imana umunsi imanurira Satani mu isi yamuciye imumanura mu isi na zirya mbaraga zose yagiraga mu ijuru kandi muha gutegeka isi no kuyikoresha uko ishaka uko ashaka izo mbaraga yazihawe n'Imana uko niko ubwo burozi bw'inzaratsi ikarito ya gatatu ikora ukiraho hari ikibazo nari nsoje kukubaza uko wakwirinda nk'abantu bagutera inyatsi umbwira ko inzira imwe bakoresha nuko wabura umwana w'Imana wambaye imbaraga z'Imana ariko aha ku gice cya gatatu uvuze ko nanone bafite ubushobozi bwo kuba babishira ku muvugabutumwa yagera imbere akananirwa kandi abari umukozi w'Imana dufite n'abantu bakijijwe ari abapastori ari abandi bakizwa ariko tukumva ngo umugore wararoga ndetse ugasanga n'umupasteri nyine bamwe bahaza abagabo babo bagore ngira ngo benshi barabikoresha ibyo bintu ni gute bo babikoresha kandi abagabo babo bakijijwe cyangwa se abagore babo izo mbaraga zabo zikabasha kuruta izabo bakijijwe yego burya abantu bose baba Kristo abantu babakizwa burya bose ntabwo bafite izo mbaraga izi numukizwa izi numukristo ntabwo ariro kiguhesha izo mbaraga ariko rero umuntu ugira izo mbaraga nuko uko Imana ishaka dukomeze rero tuganire icyaha rero giheruka cya kane ikarita ya kane rero nirya yica bariya bahawe uburozi bwo kwica kwica bakica umuntu uwo bakeneye kwica bakamwica iwe niyo karite Satani ikamuheza ubwo bushobozi se cyangwa ubwo burozi iyo karite yo kwica rero izo karite zitatu inzaratsi maji na buriya bwo kwica ubwo burozi nibwo buhesha umuntu no kuja mu nama no kujirira kwa Satani no mu nama aho ziri ku isi hose no kumenyana na ba barozi bakomeye babana mu manama bo hirya no hirya ku isi naho ubwo kwihariza ibwo ntibwica kandi ntibuba muri izo nama kandi ntabwo bemerewe kuja mu nama no hasi ikuzimu n'ibintu nk'ibyo ibwo hanyuma rero arambwira ati rero ubu burozi bwose zikarite zigiye zigira ibiciro byabyo arambwira rero tuburozi buriya butangira bwo kwihariza bwo kukinga ubundi ibwo ni ukuvuga uburozi baza bakuroga ikibazo wagize ku rugero abaza baza kukuroga abo bantu aravuga ngo ni ukuvuga uko baza bakurwanya rero nkaguha uburozi se cyangwa igiheko
kakurangira n'uburyo uzogipanga kugira ngo kizagikinga abo baza kukuroga ubwo burozi bwose ibyo biheko ibikingira inkuba ibikingira ikindi bikingira ikindi byushira mu marembo byushira hehe ahantu hose ukeneye kubikoresha ati bwo nukuza nkubwira igihe ko sho gukinga kinaka n'amafaranga yacu n'agaciro ka naho izi karita zitatu izo karita zose zitatu zifite igiciro kimwe kuko zo zica urumva kunyaze ubutunzi abakwishe ukabaho utagira ubutunzi abakwishe buryo urumva ukeneye ubutunzi nta busaba imana burya abayiyemeje kuko ari umuntu ukorera satani izo karite zose ko ari zitatu arambwira ngo nukureba mu muryango wawe wa muntu utunze umuryango wawe wa muntu ufite umushahara ubasha gutunga umuryango wose wa wundi mutezeho mwese ubuzima uwo niwe twisha nico kiguzi cizo karite zitatu kandi ntituzorekera tuzanasubira tuze n'ikindi gihe tugusabe undi muntu umeze w'agaciro mu muryango umeze gutyo tuza kugeza ubuzima bwawe bwose uzabaho tuzoza tugaruka tusubire tugusabe ikiguzi kuko ari uburozi bukomeye cyane uko niko yambwiye ibiciro byayo makarite y'uburozi amaze kumbwira gutyo rero njewe rero ndi umuntu w'ikinege w'igitsina gabo njenyine mwacu mama yabyaye abakobwa barindwi naje ndi umuhereza noneho rero ngo ntekereze gukora mu bana banje birangora muntu w'ikinege nkore mu bana banje nari maze kubyara abana bane umukobwa umwe n'abahungu batatu bakurikirana ngo ntekereze rero gukora muri abo bana birananira niko guhitamo gutanga amafaranga kugira ngo bambe bwa bundi bwo gukingira ubundi burose niko kubufata rero fata karine akazampa igiheko kandi ku buryo nzaja kugikoresha shitse mu rugo igiheko cya mbere ku rugero aricyo mvuga nico gukinga ngo ntazosubira gukubitirwa n'inkuba n'ibindi byose ibyo nisegura ibyo nisiga mu mavuta byo kwambara icubahiro n'igitinyiro n'igikundiro ibyo nshira mu marembo aho baturuka kuza ku ndoga ibyo nshira mu nzuzi tuvomamo kugira ngo ntibakaziroge ngo baroga bavomyi ibyo byose ndandika muri karine ndabigura ngo mare ndabizamukana mu rugo mbikoresha uko niko rero nacishije uburozi urakoze cyane reka noneho utuganire utubwire uko waje kubivamo wakira agakiza igice cya kabiri rero cy'agakiza